ikintu nge nabwira abakobwa bagomba kurekana n'inyana zimbwa ngo ni ngo ni nza diaspora we yeah ariko mu kibakobwa mu imisi mbere gutukana jura iti inyana zimbwa na inyana zimbwa none umva hari umushito wanje umusheri we yaramubwiye ngo sheri ngo ndashonje umutipe aramubwira ngo none se ngo sheri kwa kundi ukundana n'umuntu ukambwira bebe ndumva nshonje akakubwira kumbe mu mufuka ni vide aho kugira ngo byibuza kusubize neza utamuzamukana kubera ububabare bw'inzara yaramubwiye ngo none se ngo wandiye uwo mukobwa ahita amubwira ngo mba nkuriye ngo nuko nari arya inyama z'imbwa turabashuje n'ubundi uko mbibona sho twagarutse n'ubundi mu biganiro byacu bigiye bitandukanye abari sho ariko uyu munsi twizaniye n'umukobwa ntabwo uburyo aje cyangwa uburyo twahuye twababwiye yuko ushobora kuba ufite ubuhamya ushobora kuba ari uburyo ushaka gufasha abantu afite ubuhamya agiye kuduha bitewe n'ibyamubayeho turagira ngo rero tujage tumwumve kumbe byamubayeho kugira ngo agahinda afite cyangwa umubabaro abashe kuruhuka mu mutima anani ni umukobwa mwiza usa neza rwose ariko gusa neza nyine ashaka kuba ahuye n'ikintu kikamubabaza kikamukomeretsa akaba ariyo mpamvu twibushije twabashije guhura nawe kugira ngo tubwire ubu rero araza kubibwira abwira uko yitwa naturuka turabakire kuri uko mbibona sho murakoze cyane uratangiye kubwira abaduteze amatwi ko witwa murakoze nitwa Julien nitoka from Rwanda navuye mu Rwanda maze nk'amezi abiri waje muri Kenya uje muri gahunda byagenze ute shaka ari story ndende kweri ako ntabwo ari story nakisangiza umutima wanjye mba ngomba no kugira inama urubyiruko so ukuntu naje hano muri Kenya nari mfite boyfriend hari hano njye ndi mu Rwanda ikomeza gukundana anyoherereza utuntu akambwira ni ejo nohereje inkweto ze kujya kuzifatanya bugogo nyine utuntu turabizi abasore hari ukuntu umutipe aba romantike nyine ukabona aragukunda bya binda gukorera bikaguma amaso ntubashe kubona ko nta gahunda none sinabwo yagukundaga yarankundaga ariko nasanze atankunda nase byagenze gute dusangize tubwire wirekure nubwo nabishaka kuba byarakubabaje ariko wirekure tubwire byagenze gute oh nza kuza hano muri Kenya yarambwiye ngo ngomba kuza hano muri Kenya nkamusanga nkaza nkamusura ariko ntabwo byari byoroshye kuko natekereje ukuntu ndi bubwire mu rugo ko ngiye kujya muri Kenya nta muvandimwe nta nshuti nawe mu rugo bataramumenya baramwumva ariko ntibamenye ngo ni runaka njyenyine njyewe nahise nica ndavuga ngo ngomba kubeshya mukecuru ko nabonye akazi muri Kenya kandi ko amafaranga ari hejuru cyane so narambwiye ni nabonye akazi ko muri Kenya n'inshuti zanjye nababwiye nyine ambaza umushahara ndamubwiye bazajya bampemba 200,000 ku kwezi by'amanyagihugu Jano muri Kenya yabaye acyumva 200,000 ubwo ni miliyoni 2 zo mu Rwanda egoko cyane yakubise imibare arambwaye mwana wa nijoro turagusengera pawe nataha ejo zabashe kugenda ndababwira hoya sinzagenda ejo ndacyafite iminsi yo kwitegura barabyakira barambwira uzagende bishimye ngo ngiye gukorera ifaranga muri Kenya
So twakomeje kuvugana ndamubwira ndi mu myiteguro anyojeza amafaranga ya tike amafaranga yo gushopinga ibintu byo kurira mu nzira urabizi ntago ahantu ugenda umunsi n'igice bigusaba nyine kufite ibintu byo kurya yaye urugendo bya rusaba consumasi turavugana umunsi wo guhaguruka narahagurutse nubwo baramperekeza abangizanya bugogo ndatega ndaza Shenge yaje no kumfata mu mugi nyine imodoka yangeje hano muri Kenya muri Nairobi aza kumfata ndishima turishima nakubera nigiye namuherukiraga ndamubera nyine numva byose yes ndangije arumva arambwiye ngo tugiye gufata indi modoka indi modoka se ntitwageze ngo turi mu mugi arangije arambwira ngo sawa tugende duterura ibintu turagenda tugeze aho yabaga nsanga aribana nsanga afite buri kimwe mu nzu gitanda intebe aga TV ndavugana ariko ntago nyine hari ukuntu buri ababyeyi hari iyo bavuze ngo gukwa sorry iyo bavuze ngo gukwa ni kwa kundi ukosha umwana wabyaye nyine bakamukwa njye nageze mu nzu sinabanza gukangwa n'ibyo mbonye ngo afite igitanda afite byose afite akabati no narishimye ndamubwira iterambere riri kugenda riza turaganira aranyakira anyakira neza cyane bitandukanye n'uko nabitekerezaga arangije mbaza amakuru ndamubwira urumva muri make mwaganire nk'umuntu mutari muherute hari ibyishimo byinshi bidasanzwe cyane arangije ndamubwira mubwira gahunda twamaranye igihe kuko ntahandi hantu ari gushekera ibyo ni ibintu byumvikana igihugu kitarimo murumuna wawe mukuru wawe mubyara wawe mbese nta kintu na kimwe kigize aho muhurira mu nyine nta wasanga ushara mukundaga kabisa ndose urukundo rubaho ariko tujye tumenya no kumanaje ariko ne bo turatubwira tumenye byagenze ute kuri byagenze narahamaze iminsi ndamubwira ngo ndashaka gutaha arambwira ntabwo bishoboka noneho akumva ko twabana twabana bitutabanje no kubiganiraho sorry tutabanje no kubiganiraho ngo mubwire ko ntashaka gushakwa ko ntari ready ako kanya cyangwa se ko ngomba kubivuga mu rugo nase none se projet mwe mufite yari gahunda mwe mufite niba batari gushakana mwe mufite gahunda ye ntabwo igihe cyo gushakana cyari bwagere yashatse nko kumfatirana nyine nk'umuntu wabona ko ntabasha kubona amafaranga yo kwisubiza mu Rwanda ndenda baza muganira kine mu gihugu no kugira ngo uze kumusura mwe mufite gahunda yo kuzabana cyane boyfriend girlfriend gusa girlfriend boyfriend yari boyfriend wawe urazi iyo tuvuze ngo boyfriend cyangwa girlfriend mushaka gushakana cyane mushakanye twe dufite gahunda ariko bitari ubu biza kugenda ute rero maze kubwira ati tubane byagenze ute ngiye ikintu namusabye naramubwiye ngo ndashaka gutaha arambwira ngo ahubwo tugomba kwimuka kubera ko ahantu twari dutuye abantu bari baturanye bari batangiye kumenyera nkagenda nko guhaha bakanyigisha igiswahili yabagiye mu kazi nkasigara ukwako n'umuturanyi mubwira waramutse kakubaza amakuru ndamubwira ntabwo twakimuka tugumye hano byaba byiza kurushaho arangije arambwira tugomba kwimuka yambwiye sinibukantu yambwiye yaragiye gusha niba ari kajiado ngo yabonye inzu noneho sinzi ukuntu nicaye ndatekereza ndavuga ngo ibyo ari byo byose ngomba kwicara nanjye nkatekereza nkabaza umutima wanjye kuko nari deje nari ntangiye kwemera icyaha ndavuga ngo ngomba kubaza umutima wanjye niba aka kanya amahitamo yaza mu mutima wanjye ari ukubana nawe
arangije uko agiye mu gitondo akajyana kandi uko agiye mu gitondo akajyana kandi arambwira ngo inzu yarabonetse ngo nitujya kugenda ngo azagira kumbe yabaga agiye kubigurisha uko agiye mu gitondo akajyana nashidutse inzu asigayemo igitanda none yakubwiraga ko ibyo ajyanye abijyanye mu nzu ariko bitangira yimura ibintu wowe wari utaragera ko iyo nzu yashaka kwimukiramo ntabwo nahageze biza kurangira bigenze ute ukuntu byagenze yaragiye umunsi wa nyuma hasigayemo igitanda n'udusahani dukeya ntabwo yatashe yagumyeyo ngagumeyo ntiyamamagara ntiyamvugisha noneho mama ukwezi kumwe kwa mbere kwari kugiye kurangira mu rugo bakamamagara bakambwira bimeze gute kuko amafaranga ko nta mafaranga tubona uri kohereza ntiwatangiye akazi kandi uri mu kazi noneho nkabura imbaraga zo kubabwira ntago ndi gukora tipe yaragiye ntiyagarutse umunsi wa mbere ndamuhamagara telefone numva iri okipe nayiriho umunsi wa kabiri umunsi wa gatatu nibwo yaje arambwira ngo yarambwiye ngo niba ngo nanze ko turi bubane ngo nanze ko turi bubane ngo yafashe umwanzuro wiwe umworoheye ndabwiye se umwanzuro wafashe ni uwuhe ko nari niteguye ko nari kuganira nawe nkamenya gahunda ndi bugezeho mu rugo mbahamagare mbabwire arangije mbona arajagaraye mu mutwe gusa ikintu cyo mpamya abatipe n'abana babi cyane ako kanya yarahindutse mbona nta kintu na kimwe mbwiye arasohoka arigendera ansiga mu nzu yansize mu nzu kumbe naje abarimo amezi atatu atarishyura inzu wowe uyisigaramo njyewe nyisigaramo yarasohotse aragendagira wenda ndavuga ni aragaruka ntiyagaruka njya mu nzu ndaryama ndanaryama ntariye mu gitondo mbona burakeye saa moya saa mbiri saa tatu saa sita baramuhamagaraga se byibuze akitaba telefone yari yayikuyeho ndahamagara wapi mbwira umuturanyi wanjye ndamubwira yagiye none se ikibazo cyatumye agenda gutyo kuri telefone nuko yamubwiye ko ushaka gutaha nuko yamubwiye ko ushaka gutaha ko nshaka gutaha ugasubira mu Rwanda icyatumye akuraho telefone nicyo cyanatumye agenda aransiga kuko njyewe impamvu yatumye ansiga nuko nanze ko mbana nawe bitazwi bitanyuze mu nshuti mu bavandimwe ku babyeyi ariko uko byumvikana urumva icyo gihe cyose uhamaze wari uri kumwe nawe nari ndi kumwe nawe nyine none se ubundi kuki wabanze kubana nawe njye ntakubeshye nkunda ibintu binyuze mu mucyo ni ukuvuga binyuze mu mucyo ariko urumva nubwo binyuze mu mucyo hari uburyo nubwo wenda byagukomerekeje hari uburyo wavuye mu gihugu mu Rwanda wenda utabwije n'ababyeyi kuri kugira ngo wenda kubera ko wakundaga uwo musore kandi urumva yuko nawe wavuze yuko ikintu yagiye kugusaba cyose bitewe n'uburyo yamukundaga urumva wakemura kuki yagusabye ko mwabana kumva ko mutabana hari ubuzima wagezemo hano ubona atari bwiza ku buryo wabonaga bitakunda njyewe numvaga ntahurira yesi twarakundana ariko ntabwo urukundo nakundananaga nawe rwari gutuma mbesha ku kanya ko nabana nawe ntanagishije inama umubyeyi buri umukobwa uzuba abantu uzabona b'abagore wa wundi ubona yakomeye ku rugo rwiwe ukabona yararwubatse rwarakomeye nta zagara afite mu bwonko bwiwe ni inama buri inama zirubaka buriya iyo ugiye gushaka umubyeyi mama akakubwira ngo nugerayo icyo uzabona nk'ikibazo mu rugo rwawe ahubwo uzakibone nk'igisubizo
Namba none amazi kugusiga mu nzu urumva nta kintu cyo kuyakirimo nta guziranye n'abantu nibwo ikigira uru muntu w'umushyitsi ngo byifashe mu tubabigenje ute nabyifashemo gute baraje baransohora bamaje kunsohora umuturanya aranyakira igitanda cyo nyine barakijyanye kubera ko ntago cyari cyanjye uwabambuye nyirinzu cyari iki barakijyanye kuko cyari cyanjye bwite ko kugenda so nagiye menyera mpamagara mu rugo ndabibabwira abantu bagenda bamfasha ngenda menya n'igiswahili then ntangira akazi Nonese umuturanyi wagufashije ni umunyakenya ni umukino ninde wagufashije wari wabashije kumenyana nawe ako kanya ni abanyakenya baba babashije kubabwira ikibazo wahuye nacyo cyane nibo bari abaturanyi banjye bankunda cyane babwira ikibazo nagize barambwira ngo nihangane kandi bazangwanaho none ubu ngubu urafite akazi ukora akazi ndagafite None si utekereza kuba wakongera gusubira mu gihugu mu Rwanda cyangwa hano warahazinutswe burundu mwe wese uri muri mode mezite muri iyi minsi ndi muri mode yo gushaka amafaranga kugira ngo nsubire mu Rwanda njye gusura ababyeyi banjye mbashe no kubwiza ukuri mbohoke ku mubyeyi wanjye kuko naramubeshe naramubeshe na Nisa ntago barabona n'igiceri cy'ijana nohereje mu Rwanda None wagiye ukinama abantu bagende bameze gutyo cyangwa bagenda mu bwo buryo kuko iki kintu niba nubwo cyakubayeho ushobora kuba atari wowe wenyine cyabayeho watanga nk'iyi nama ndatanga inama ku bakobwa abakobwa benshi 95% ku ijana dukunda imahanga urugero rw'umukobwa ikintu kikugeza kuba ko abakobwa dukunda hanze igihugu cyatubyaye hari ukuntu bashobora kuzanira nk'umugabo wa wundi utanarota mu nzozi zawe warangiza ukavuga ngo kubera ko avuye hanze kandi bishoboka ko azajya gutoza hanze ukavuga ngo uyu nguyu niwe inzozi zanjye akakujyana yamara kukujyana kubera wowe ufite target yo kuba wagera hanze wenda ukavugana nzamusigana igendere abakobwa bakunda hanze umuntu araguhamagaye ngo uzaze ngo nkurangire ngo akazi ngo cyangwa se ngo ukundana n'umuntu ngo uzamusange oya ugukunda iyo akuri kure wenyine ariko bakunda abahungu bo hanze cyane ko baba bavuga ngo bafite amadovize afite idolari kandi muzi ko mukunda amafaranga ushobora gusanga ari abahungu benshi bayikatiraga mu gihugu mu Rwanda ariko bavuga ati uraha 50 shilingi do kandi riri hejuru yes byose ni ugutekereza nabi ayo mafaranga wabo ugiye gushaka ari ukuhamagawe n'undi muntu kugira ngo uzayabone rero mbabwire kugira ngo uzayabone uyakabakabo yakozeho imitwe y'intoki zawe yafate uzihangane uzabwire wanyabwiye ngo ndashaka kujya muri iki gihugu baguhete kugenda ujya gushaka amafaranga nuyabona byibuze uzibuka umuntu yabonyanye n'umutipe ari hanze tuvuge n'ubwo turi kuvuga hanze iyo turi muri Afurika akenshi tuvuga ko tutari ari hanze ariko wenda tuvuge ko umuntu yavuye mu gihugu cye ari hanze agiye kureba umutipe aba muri Amerika wenda uziga n'umukobwa bavuga ati ari gutagetinga wenda ati umuhungu uba hanze twari tuziranye cyangwa umuhungu ko ari runaka uba hanze wagiye hanze ashaka kunkatira ngiye kubera ko turi kumwe hano ariko wa wundi atanazi wataranaganira akareba ibyo bikunda rero iyo yagezeho gutyo wagusize yakubonye ko umukeneye kurusha wa wundi uri hanze ibintu bimubaho nubwo uwo mukobwa bamuguhera ubuntu ntabwo wamwemera aramutse agarutse kuko iyo ugeze gusa usibye gusenga iyo ugezeho bakagutererana gutyo njyewe natekereje ibintu byinshi nkumva nafata undi mwanzuro w'undi buzima ntigeze mbamo mu buzima bwanjye uremera ugatanga ibyo ufite kugira ngo byibuze uyu munsi buze kwira ejo buzake bwongere bwire ariko
hari ukundi kuntu wabigenjeje hanze haradiyo ariko ntaga biterwa n'uburyo wagiye hari uzakubwira ati hararyoha cyangwa hari nk'umukobwa meruka kubona postinga kuri Twitter avuga ati bakobwa ati nitwaye neza mu bukumi bwanjye ati nanga gufata ibintu byose ati none ndagira inama abakobwa bagenzi banjye ariko abafana be baramwatatse hanyuma siriya ndirimbo yaririmbye none yahiriwe n'urugendo urugendo rwaramuhiriye none niwe yishongoye yaririmbye yararirimbye aranikina ngo nuhirwa ngo nuzishongore ngo nuhirwa ngo nguramenya simbizi njyewe kire kumbwiza babushaye none kuba yarabigenje gutyo yararirimbye yarabivuze gutyo abituwe nuko yahiriwe cyangwa nuko cyamuhiriye urumva nawe ni umwana yashatswe no mu diaspora kandi ko mu Rwanda hari abatipi wenda kubera ukuntu aramenyekanye byose bari bamukeneye ariko yahisemo mu diaspora urumva ko wa diaspora nibo mukunda none se ko yakunze umu diaspora uriya umugore ni umugore ni umumama yabyaye se yakunze umu diaspora ariko hari ibintu yaririmbye mu ndirimbo kandi asubiye mu magambo yaririmbye mu iriya ndirimbo azasanga yaririmbye wenyine urugendo ariko ntabwo reka twizere ko ari agatwika yari arimo atwika yari ari gutwika ko batatweretse ibirori se basohoye umwana ahubwo akamutwereka ari mu kagare yari arimo atwika agatwika ubwo ko yarahiriwe wowe byaragukomerekeje kuba warumvise umudiaspora ntuhirwe hari amabuhira rero ntabwo wavuga ngo abatipe n'abana bibi hari abatipe beza urumva nkuriya yarahiriwe n'abandi bagenda bahiriwe abatipe bose ni kimwe nyina wababyaye ni umwe uravuga ko ari umwe gute kandi arimo abahiriwe barahiriwe se none si ubungubu nk'abatipe uri kubafata gute mu iki gihe abatipe njyewe ukuntu ndi gufata abatipe si ubwo nabikubwira gute kweri ese ubu ngubu nta mutipe wagiye cyane kubaza yewe ubu nsigaye ndeba n'umutipe nka buri cyiciro mushiramo nta mutipe wagiye cyane kubaza ubwo yase yambaza iki urumva uracyari umukobwa n'ubundi urakumva nubwo igikomere cyabayeho hari ikiba ugomba kukimara ushobora kubona umutipe kumara igikomere uwo mutipe se bamujya mu cye uwo mutipe umara ibikomere ndimo kuvuga ushaka kubona umutipe ukumara igikomere akakugeza ako kababaro kose wahuye na ntufate abantu bose ngo bashyire mu gatebo kamwe nyina ni umwe reka abantu batwumva cyangwa duteze amatwi niba hari inama batanga ku buhamya we butabashije kwitobora tuvuga ko ari kwitobora aravuga bitewe n'ibyo yahuye nabyo hari abatabasha kwitobora ni ukuvuga ngo kwitobora kwitobora inda kwitobora inda urivuze ibyakubayeho gusa ndabohotse kuba urubyiruko ruzumva ubu buhamya bwanjye abazumva rero niba hari ikintu mwamufasha muri komantere bitewe n'ibyahuye nabyo kuko hari abasha ushobora guhura nabyo akagumana nabyo ku mutima kubera ko nta muntu ubizi ari we ubyimenyera bigakomeza bimumunga ariko kubera ko wowe ibintu byawe wenda byamaze kugaya ahabona bigaragara uzajya wumva ko ari nk'ibisanzwe umva urabohotse ku mutima kubera ko wemeye kubivuga bakaba batubwira niba hari inama batanga bakire ku manteri hariya niba ari ubundi buhamya cyangwa ari inama utashaka gutanga hano uko mbibona TV show nk'uko yabivuze n'ubundi ikindi tubasaba kora subscribe ukore share kugira ngo ujye ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu ndetse niba ari inama waduha nayo iduhe reka nawe asoza tubwire n'inama araha urubyiruko muri rusange rishidukira ibintu kuruta uko bareba umuntu bagiye kubana nawe cyangwa bayikundanye nawe uwo ari we ikintu njye nabwira abakobwa
bagomba kurekana n'inyana zimbwa ngo ni nza diaspora we. Yeah. Ariko buke bakobwa mu imisi mbere gutukana. Jura itinyana zimbwa na abanyana zimbwa. Nana umva hari umushito wanje umusheri we yaramubwiye ngo sheri ngo ndashonje. Umutipe aramubwira ngo none se ngo sheri kwakunda ukundana n'umuntu ukambwira bebe ndumva nshonje. Akakubwira. Kumbe mu mufuka ni vide aho kugira ngo byibuza kusubize neza utamuzamukana kubera ububabare bw'inzara yaramubwiye ngo none se ngo wandiye uwo mukobwa ahita amubwira ngo mba nkuriye ngo nuko nari arya inyama zimbwa nshobora guhita arekana n'inyana zimbwa dore Mutesi Jolly yarabivuze abantu baramwurira kandi nawe yabivugaga bitewe buriya n'agahinda ashobora kuba yarahuye nako cyane ariko buriya ngo ntawe utinya ishyamba ntacyo yagize gute barihuriyemo ariko rero nawe muri kududomina cyane kugira nawe mutwite inyana zimbwa mumwita muri inyana zimbwa nyine eh muri inyana zimbwa kameramani kati